Igihe mubwiye cyo uwo mwana nta sano na rito mufitanye, nta kintu mupfana cyo muzigira mufana. We Gakeri. Umunaniro ni wose. Ubumenyi ko kwimuka bigora gutya. Bwa nimba ikintu kiroshya no kutabizi no kwimuka. Ariko shaka akora reka nkubwire. Abanyacyaro tukogumwe twajyaga turwana no kubera icyo udashaka guta ibintu byose ngo dusubire mu cyaro tujye kwishakira ubuzima nkana mu rugero nkamubwira Kazungu kabaye mu buzima nyine buraho busanzwe adacumura ntabayeho neza we kuki wumva ukeneye kubaho mu buzima bumeze nk'ubwo kwigurisha umugabo koko ko hakigurisha umugore kwigurisha k'umugabo ko bisebetse noneho basi umuntu akigurisha avuga ngo ndi kubikorera famille we noneho nta n'uwabikorera kuko ntago aravuga kuva nagera hano nazanye umwana avuge wenda ati ubwo umugore wanjye yazanye umwana reka nshaka udufaranga numwe mubwiye ngende gurira umwana imbuto umugurira imyenda kora kino sina wa muntu unyereka yuko we nyine nimba ashaka ambwira neza akeneye kumbwira ngo wansinyiye ako usibye ko bavuga ko urukundo iyo rushaka nawe kugira ngo urabizi kuva kera umugabo wawe yari magiganye gapira kuri tugeze mu gishushanyo nyine mpamvu ufatika nakubeshya ntabwo nakomeza gukundana nawe kandi wirirwa kwa Jack. Biri ni ndo wamuje na Jack. Uko byatangiye sicika kubyumva. Bizange bya kera ngo byagenze kuri byarabaye byararangiye. Wabonye akazi se? Katse kuvuga iki? Ngo kose urumva nindeka Jack nukura wabonye akazi. Ni akazi mu buryo. Akazi mu buryo siwe ko amafaranga nkura kuri Jack yakwishyurira inzu. Ari nayo kwandika ari nayo kugaburira. Twayashaka wana. Twayashaka hehe? Mutandukano yuko ntashaka. Biri kamubwira. Kamubaza kandi nanjye nsubize. Ibyo mbwira ndabyumva pe. Nanjye ibyo nkorana na Jack ntabwo ari ko mbyishimiye. Sibyo? Ufite diplome? Ndayifite. Wowe? Ariko ngo diplome stundi y'iki? Diplome yagufasha iki? Sibyo? Imodoka wamushakaga so Rorere nzaba nshaka ayanjye. Ese niki wikanze? Mu gicuku cy'ijoro isezerano riravuzwe ariko umutima urahisha ukuri amagambo araryoha ariko inyuma yayo hari igikomere. Yaravuze ati nzagumana nawe ariko amaso ye atinya kureba ukuri. Yarasezeranye ku rukundo rudashira ariko umutima we wari umaze kugurishwa. Inzira zirahurira mu mwijima, inzozi zigahinduka igicu. Uwo wizera niwe uguhemukira, ukuri kukaguma mu marira. Ninde uri kuvuga ukuri? Ninde uri kwambara isura itariye? Ibi byari isezerano
bihinduka umutego w'ubuzima. Isezerano ry'ikinyoma risha amarira mu maso y'urukundo. Isezerano ry'ikinyoma ritwika imitima mu mijima w'amabanga. Iyo ukuri kuzashira ahagaragara, hazavuka iki? Ninde uzarokoka? Ninde uzasigara wenyine? Amabanga ariyongera bucece, amarira akagwa ntawe uyabona. Inshuti hinduka umwanzi, urukundo rukaba intambara. Ibyo wabonye sibyo biri, ibyo wumvise sibyo byenyine. Hari indi nkuru itavuzwe. Mu gicuku cy'ijoro isezerano riravuzwe, ariko umutima urahisha ukuri. Amagambo araryoha, ariko inyuma yayo hari igikomere. Yaravuze ati nzagumana nawe, ariko amaso ye atinya kureba ukuri. Yarasezeranye ko urukundo rudashira, ariko umutima we wari umaze kugurishwa. Inzira zirahurira mu mwijima, inzozi zigahinduka igitsu. Uwo wizera niwe uguhemukira, ukuri kukaguma mu marira. Ninde uri kuvuga ukuri? Ninde uri kwambara isura itariye? Ibibyari isezerano bihinduka umutego w'ubuzima. Isezerano ry'ikinyoma risha amarira mu maso y'urukundo. Isezerano ry'ikinyoma ritwika imitima mu mijima w'amabanga. Iyo ukuri kuzashira ahagaragara, hazavuka iki? Ninde uzarokoka? Ninde uzasigara wenyine? Amabanga ariyongera bucece,
amarira akagwa ntawe uyabona. Inshuti hinduka umwanzi, urukundo rukaba intambara. Ibyo wabonye sibyo biri, ibyo wumvise sibyo byenyine. Hari indi nkuru itavuzwe. Mu gicuku cy'ijoro isezerano riravuzwe, ariko umutima urahisha ukuri. Amagambo araryoha, ariko inyuma yayo hari igikomere. Yaravuze ati nzagumana nawe, ariko amaso ye atinya kureba ukuri. Yarasezeranye ko urukundo rudashira, ariko umutima we wari umaze kugurishwa. Inzira zirahurira mu mwijima, inzozi zigahinduka igitsu. Uwo wizera niwe uguhemukira, ukuri kukaguma mu marira. Ninde uri kuvuga ukuri? Ninde uri kwambara isura itariye? Ibibyari isezerano bihinduka umutego w'ubuzima.